What's up my people, how are you now? My name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a program Punisher. Takeni soro, usigaru mwanzu tukwika byatari nanjye mba nemeye n'abanyarwanda bemeye. Urarenze byatari usigaye tukwika koko nanjye nkemera. Ubundi ukiri muri secondaire ni yese exe wigaga kugira ngo tumenye koko niba ari umuziki wize ku muziki usigaye guhera. Tubwire exe ubundi wigaga ni iyihe? Abadasobanukiwe electricity cyari cyo Kenisoro yize gukora amashanyarazi, yurira amapoto yo ku mihanda ndetse n'amazu y'abanyarwanda abakorera amashanyarazi. Ariko njyewe ntabwo nabyemera kuko Kenisoro yakestara toilette yonyine n'akadushe kamwe da, ariko inzu ntabwo yayishobora. Ubundi se Kenisoro, wowe n'ibyo nabyo muri Kigali muri iyi minsi muhugiye mu duki, tubwire ibintu byarenzaga kongo. Nubundi nabikekaga. None se Kenisoro, mfite amakuru ngo ejo bundi wagiye muri The Man kwa Baduramo ugiye kureba Deborah Marina ngo mukorane korabo. Wanze kiriya gikoko nawe kigushindura bya danje, ariko ivone muzika azakwica. Ubundi Marina Deborah kuri wowe umufata gute? Sigaose wikabyase cyangwa ni kagatwiko k'abastari tuzi? None se no mu rukundo niko bimeze? Ariko Kenisoro nzi ni uri kuvuga ibi bintu byose, ubundi ninde we yanagutakura? Urabura kwiteretera ba Shadibu, Yero de Queen na ba Keti wajya Dubai nk'ugenya bwo kugura ibirayi, none uri muri tereta Marina ugifite management bagikontrola? Keni nawe uri muri ansebye. Ariko izeze Marina, numara kumurompeka ukamubyaza icyana kirenze, kuko mwese turabizi muri abastari. Ubundi uzemera kuba dadi? Mubwire nanjye ndakubera dadi. Hola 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 my people, mwakoze kureba ino video. Iyi video cyangwa indirimbo nziza cyane ya Kenisoro, indirimbo nziza cyane bita Addicted yasohotse, iri kuri platform ziwe. Mugende mu musure umuremere mu mutwite byatari, mwite mugaruka kuri Kabera series. Ikintu cya mbere like, comment and share, bya byose bakenewe. Kandi guys, ikintu kitibagirwa ni subscribe kandi sabu turemere bikantu kose kagezweho, amakuru agezweho ni kuri Kabera series. Challenge za mbere lyrics za mbere ni kuri Kabera series. So guys, rero niba video yacu wayikunze unayisharinge, unadutwikire. Challenge nakagaruka kuri Kabera series, turi kumwe. Ciao ciao.